Perezida uyu munsi ari inama y'inteko rusange watubwira muri make ni iki mwaganiriye ya murakoze uyu munsi inteko rusange ya Ferwaba yateranye ku murongo w'ibyigwa hariho kwemeza imyanzuro y'inama y'inteko rusange yabaye ubushize harimo kugezwaho raporo y'ibikorwa byakozwe mu myaka w'ibihumbi 2019 2020 n'ingengo y'imari yabyo ndetse no kutugezaho no kugeza ku banyamuryango ibikorwa twifuza ko byazabaho mu mwaka w'ibihumbi 2021 ndetse n'ingengo y'imari yabyo ikindi twize hariho kwemeza statuti z'umuryango nazo abanyamuryango bazemeje ndetse no gushyiraho itariki y'amatora n'abagize komisiyo itegura amatora nabyo kuko manda izarangira ku itariki 15 z'ukwa 12 asambleje jenerali yemeje ko amatora azaba ku itariki 12 z'ukwezi kwa 12 ndetse bashyiraho komite ishinzwe gutegura amatora ikaba igizwe na Richard Murefu perezida Kayiranga Albert vice perezida na Karigirwa Francine umunyamabanga akaba n'umwanditsi amatora akaza ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa 12 ikindi twize harimo gushyiraho urwego ngishwanama rwaza rugira inama komite executive ya Ferwaba rw'abantu twakwita inararibonye bakaba hemejwe Rutagarama Fidel Mukama Auguste na Muzehe Kariste hakiyongeraho Shumbusho ndetse akiyongeraho Shumbusho ndetse na Florence Akimana abo akaba bashyizweho kugira ngo bajye nk'abantu bashinzwe kujya bagira inama komite executive ya Ferwaba mu mikorere ndetse no guteza imbere umukino w'intoki wa basketball ikindi hemejwe internal rules and regulations zizagenga Ferwaba byose byemejwe twa abanyamategeko baberetse ibizaba biyagize bayemeje ubwo ni ukuvuga ngo agiye gushyirwa mu bikorwa hanyuma wenda uyu mwaka nta bikorwa byinshi byabayemo kubera covid ni nk'iki mwaganiriye cyangwa se ni umwaka mwebwe mwisuzumye mubona waragenze gute nk'uko twisuzumye ntabwo twavuga ko umwaka wagenze neza kuko ibikorwa twateganyaga ntabwo byabaye ariko ni kubera muziko ni icyorezo cya covid-19 kiri ku isi yose no mu Rwanda cyarahageze bituma ari ibikorwa bimwe na bimwe bihagarara ndetse n'idiaspora birahagarara ariko icyo twishimiye nk'abanyamuryango ni uko byibuze shampiyona yatangiye yabashije gusozwa igasozwa neza ariko tukaba twizera yuko nubwo ibyo byabaye umwaka utaha ibikorwa bizakomeza dukomeje kugendera ku ngamba guverinoma y'u Rwanda ishyiraho zo kwirinda iki cyorezo hanyuma tugendeye ku gihe muvuze amatora ateganyijwe muvuze ko hari komite ishinzwe gutegura amatora amatora yaba ari open ku muntu wese cyangwa iyo komite ishinzwe amatora niyo izadutangariza ibyo abantu bazagenderaho kugira ngo biyamamaze kuri uno mwanya nk'uko abanyamuryango bashyizeho iyo komite niyo izagena niyo izatanga umurongo ni nayo izashyiraho ibigenderwaho kugira ngo umuntu yiyamamaze hanyuma umuntu yakibaza mwigeze muganira ku champion se mwaka utaha igihe izatangira cyangwa se umwaka w'imikino uzatangira ryari icyo ni icyifuzo twabiganiriye ariko muzi ko n'uwo imikino itarakomorerwa yose ubwo turimo kugenda dufatanyije n'inzego zibishinzwe tureba uko icyo cyorezo kimeze ubundi twifuzaga yuko ku byifuzo byacu bigenze neza yatangira mu kwa mbere pre-season igatangira mu kwa mbere hanyuma na champion igakomeza biramutse bigenze neza ariko bizaterwa nanone nuko iki cyorezo ingamba zafashwe ndetse n'ibyo n'ingamba leta izagenda ishyiraho muri sport hanyuma mbere yuko ino manda matubwira irangira mu kwezi kwa 12 ku mbere hari imikino ya qualification
ya Afro Basket 2021 nayo izabera mu Rwanda tuzakira amatsinda kuri ino mikino mwaganiriye iki imyiteguro twabwo ko sofa igeze ya nabyo twayiganireho tubabwira kuko biri mu bikorwa nkuko twa hari n'ibindi bikorwa twabagejejeho nabyo twabiganireho imyiteguro yo iragenda neza muzi ko equipe nationale ikora imyitozo kabiri ku munsi mu gitondo na nimugoroba ubu icumbitse hano muri hoteli turizera yuko nkuko abashinzwe ikipe babitubwira abakinnyi bameze neza kugeza ubu n'abandi bari bategereje bageze hano ndumva Kenny Gasana ari utaragera hano bari mu nzira hakaba bategereje Dylan uzagera hano ku itariki 22 kubera imikino afite mu Busuwisi ariko abandi bose bameze neza kugeza ubu imyiteguro igenda neza aba hari imikino y'inshuti no kipe izakina mbere yuko ino mikino iba cyangwa no gukora imyitozo gusa baba bakazajya mu marushanwa ya turayifuza turayifuza umutoza yadusabye ko haba imikino y'inshuti hari abo turimo kuvugana birumvikana atari mu itsinda rimwe bashobora kuza mbere turimo kureba igihe amakipe azazira kuko ntibari baduha igihe bazagerera ahangaha ariko hari abo turimo kuvugana ari Centrafrica ari DRC Kenya abo bose turimo kureba uburyo twabona byibuze imikino ibiri mbere yuko ikipe y'igihugu ijya mu marushanwa perezida ko bakinnyi bataje ba Mukama abandi bakinnyi bose batigeze yitabira byagenze gute iyo mpamvu batabashe ya hari abakinnyi twifuzaga ariko tutabonye nka Mukama muzi ko yabonye ekipe mu Buholandi kandi ni ekipe yabonye vuba bari mu Buholandi twaramutumiye ariko atwereka imbogamizi afite yuko kuza muri aka kanya ekipe nibwo akigeramo nta nubwo kandi noneho amabwiriza ari mu gihugu cye kuza gusubirayo azajya muri karantene iminsi 14 ibyo byose asanga ikipe nibwo akigeramo ni arimo kumenyera adusaba rero yuko twamwihanganira ahubwo agashyira imbaraga kuri club agakora kugira ngo mu kwezi kwa kabiri azaze amaze kumenyera n'ikipe ye undi ni Shema Osborne nawe twavuganye n'umutoza batubwira ko ikipe agiyemo ni ikipe ikomeye kandi baramukeneye muri season izatangira mu kwezi kwa 12 ko rero kuba yaba atarimo byaba ari ikibazo ku ikipe ndetse byaba ari n'ikibazo ku mwana ku mukinnyi ubwe aratubwira ati nawe mu mureke n'umwana atubwira ko ibyiza twamureka akabanza akajya muri iyo mikino hanyuma mu kwa kabiri akaba yaza ni kimwe na Ngoga nawe niko byagenze abo bose ni abakinnyi twifuzaga ariko nabo bashaka gukina ariko kubera muzi ko muri Amerika sezo izatangira muri December bituma rero abakinnyi bataboneka Axel ya ari nahangaha yari muri quarantine yari arahari ni umukinnyi nawe twifuza ngira ngo mwabonye utu video twe ni umukinnyi mama we ni umunyarwanda yabanazanye ni umukinnyi rero twifuza kandi turizera ko nawe tuzamubona kuko turimo kugenda dushaka imbaraga nyinshi kugira ngo tuzajye kugira muri Afro Basket mu kwezi kwa munani ikipe ikomeye ishobora kwitwara neza twabonye ubusabe muri Mini Sports mushaka ko abafana bagomba kuza muri stade bigeze he ya ntabwo baradusubiza ariko dufite icyizere birumvikana kugira ngo umuntu ajye mu kintu nk'iriya hari ingamba zigomba gushyirwaho hari ibyo umuntu ujyamo asabwa ibyo byose Minisiteri iracyabyigana n'inzego zibishinzwe ni ukuvuga Minisiteri y'ubuzima ni ukuvuga RBC abo bose baracyareba niba nta kibazo bafana baje haza bangahe baza mu ruhe rwego ibyo byose nibyo bazatubwira ariko mbere y'uko imikino itangira dufite ikiganiro n'itangazamakuru ibyo byose tuzaba dufite ibisubizo byabyo perezida nibyo qualifiers zigiye gutangira nka federasiyo nibyo dufite iki ariko nize inshinga cyangwa se n'iki mwasabye umutoza w'ikipe y'igihugu inshinga twasabye umutoza abatoza cyane cyane umutoza mukuru ni uko agomba kuza ku mwanya wa mbere muri aya marushanwa muri groupe turimo kuko buri gihugu kigira intego natwe rero twamuhaye intego kandi ibyo yadusabye
twarayimuhaye ubwo natabigeraho tuzicara tubimubaze turebe niba koko turebe impamvu bitabaye tudusuzume turebe umwanzuro twafata ariko niwo nicyo twamusabye hari amakuru yatambutse mu minsi ishize ariko mutigeze mutugira icyo mudutangariza ku bijyanye n'irushanwa rya bare murabizi ko ari imikino twagombaga kwakira isoza ese amakuru yo ibyo bihagaze ntabwo bare kibaye mu kwa 12 nk'uko byari biteganyijwe ariko indi tariki muzayimenyeshwa ariko izabaho kandi izabera hano ariko andi matariki ababishinzwe bazabibamenyesha abari impamvu yatumye idakomeza wenda uretse ko umuntu yatekereza ko ari covid nabasaba yuko mumbaza ibya Ferwaba na Afrobasket ibya bare hari ababishinzwe hari abashinzwe gutegura bare barimo kuvugana n'abayobozi ba bare ariko amakuru yose tuzayabamenyesha ubu ngubu reka twibande cyane kuri Afrobasket qualifiers na Assemblée générale yabaye hanyuma ibindi nabyo tuzajya tubibamenyesha hanyuma wenda kandi kabazo k'amatsiko nari ngize ugize gukomeza ku kintu cya stati ibyemejwe ese hari ingingo nshya mwaganiriyeho cyo urebye ni byasabwe muri Assemblée générale y'ubushize ko hari ingingo zahinduka harimo nk'urwego rwo kuvanaho secrétaire générale hakajyaho secrétaire exécutif twerekanye inshingano ze icyo azaba ashinzwe Assemblée générale irabyemeza ku buryo ubu ngubu dushyiraho banaduha umurongo yuko dukwiye uwo muntu icyo ibyo akwiye kuba yujuje kugira ngo duhitemo uzaza gukora inshingano nk'umukozi uhoraho uyobora Federation ya Basketball hanyuma sura natubwirana ku musozo kubirana n'imyiteguro administrative ku ekipe y'igihugu tubwiye ko biteguye neza ino mikino ndetse iby'umutoza yose basabye mwaye muhaye hanyuma kuri kote administrative mu buryo bwo guhostinga ibihugu bigera kuri 12 mugeze ku kiye kigereranyo bigerageje kwijanaje hariho komite local organizing committee iterana buri wa gatatu igizwe n'inzego nyinshi harimo iyoborwa na ministeri ya sport ikagaye iri kumwe na federasiyo hariho Rwanda Convention Bureau hariho Rwanda Development Board RDB hariho RBC immigration police y'igihugu abo bose ni turimo gufatanya kugira ngo dutegure imikino muzi kwizaba mu buryo budasanzwe kubera icyorezo cya COVID-19 abantu tubarinda turinda abashyitsi tunarinda abanyarwanda kugira ngo imikino ibe kandi ibe mu buryo bwiza nakubizeza rero ko ku kigero cya 70% imyiteguro irimo kugenda neza ibisigaye ni muri bisigaye bizaba byakemutse murakoze cyane umunsi mwiza